Banyarwandakazi, inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba, turabasuhuje. Turi ku cyumweru tariki 9 ukwezi kwa 8 umwaka wa 2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba, mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene Nkaramusanga. Tubibutse ko iki kiganiro twagishyiriyeho kugira ngo dukangurira abanyarwanda gucika ku muco mubi, umuco wo kurebera ikibi, umuco wo kurebera amahano y'ibibera mu Rwanda, amahano yatugejeje no kuri jenoside. Ibyo rero mu by'ukuri tubivugira ko ubona ko abanyarwanda benshi babona ibibazo bigwirira u Rwanda bagahitamo kwigira nkaho bitabareba, ariko mu by'ukuri wajya kureba ugasanga bibagiraho ingaruka batakibashije kugira icyo babikoraho. Mu kiganiro biza tubireba tugaceceka cy'uyu munsi tubafitiye umutumirwa, uwo nta wundi ni Jean Baptiste Nkuriyingoma. Ngira ngo abenshi muramuzi. Jean Baptiste Nkuriyingoma yabaye umunyamakuru mu kigo cya Orenforo mbere ya 1994, ndetse nyuma ya 1994 akaba yarabaye ministre w'itangazamakuru muri guverinema yiswe guverinema y'ubumwe. Bwana Jean Baptiste Nkuriyingoma, ngerageje kuvuga muri make, ariko ndagira ngo nguhe umwanya usuhuze abaduteza amatwi ndetse ubonereho no kubibwira ku buryo burenze ubwo ngubwo nge nkuvuzemo. Urakoze Jeanne Pomsene Nkaramusanga kumpa umwanya wo kuri urubuga biza tubireba tugaceceka. Mbanje kugushimira iki gitekerezo wagize cyo kwanga guceceka, kandi ibibazo bihari, kurebera ibibazo nko kwemera yuko byaba kwicicikira bimwe wa mugabo yise kuba ntibindeba. Ubwo rero banje gusuhuza abakunzi b'uru rubuga aho bari hose, haba hano mu Bubiligi turi, haba mu bindi bihugu byo ku isi, haba ndetse no mu Rwanda, uko ndumva ariho hari abantu benshi bumva ikinyarwanda. Urambajije uti wakwibwira ku buryo burambuye abatwumva. Ibyo wavuze ndumva ari byo, usibye ko wenda nakongeraho yuko mbere ya 1994 nabaye koko umunyamakuru muri Orenforo, ariko bigeze muri 1990 navuye muri Orenforo nsezeye, njya gushinga mfatanyije n'abandi dushinga ikinyamakuru cyiswe Imbaga. Ubwo rero muri 1994, mbega guhera muri 1990 kugeza muri 1994 nicyo nakoragamo nkibereye umwanditsi mukuru. Hanyuma muri 1994 nk'uko babivuze habaye amarorerwa yabaye mu gihugu, amaze kuba cyangwa se FPR imaze gufata Kigali, kuko amarorerwa yo kuvuga ko yararangije kuba wenda byaba ari kwibeshya. FPR imaze gufata Kigali, mba ministre w'itangazamakuru muri guverinoma yashyizweho icyo gihe yayoborwaga na Faustin Twagiramungu. Hashize umwaka umwe, muzi ko byagenze, iyo guverinoma yavuyeho, noneho bamwe muri twebwe bari muri guverinoma tubona ko dushobora kugira ibibazo bikomeye, dushobora guhunga. Byari amahirwe yo kubona dushobora gusohoka, turahunga tuza mu mahanga. Uhera
ubwo ngubwo kugeza ubu ngubu hashize imyaka 25 turi aho ngaho mu mahanga turi impunzi. Twaje mu by'ukuri impunzi zitaragwira, ariko nyuma yabwo abandi baje badusanga, ku buryo impunzi z'abanyarwanda ubu ngubu duherutse kuzibura tugereranya, kuko ntabwo situation yose tuyifite, ariko ubu ngubu tumaze kuba hafi miliyoni y'abanyarwanda b'impunzi hanze. Ndagira ngo kandi nkubwire ko intambara yabaye muri 1990, icyo gihe impunzi zari hanze zakabakabaga 500,000, hafi ya zose ziri mu bihugu duturanye, ni ukuvuga mu Burundi niho hari nyinshi, mu Bugande hagakurikiraho muri Kongo no muri Tanzania. Urebye impunzi zari aho ngaho muri gihugu mvuze zari nka 80% y'impunzi zariho icyo gihe. Zindi nkeya ziri mu bindi bihugu bike no bihugu bya Afurika. Nta mpunzi rwose zari mu Burayi, zari nkeya cyane. Ariko ubu ngubu nyamara impunzi ziri ku isi yose, nta bihugu byo ku isi bitarimo impunzi z'abanyarwanda. Rero kikaba ari ikibazo gikomeye cyane, nkeka ko abanyarwanda bakwiye kuzirikana. Wa mugani wawe ugira uti biza tubireba tugaceceka, ngewe nkeka ko abanyarwanda bakwiye gutekereza kuri iki kibazo cy'impunzi zimaze kuba miliyoni, nziza z'abantu bahunze igihugu cyabo bifuza kugisubiramo. Bamwe babita ngo inyangarwanda, ariko byumvikane neza ntabwo turi inyangarwanda. Igihe cyose ubutegetsi bw'u Rwanda bwagiye bufata abantu bari hanze nk'inyangarwanda, ibyo twarabibonye igihe twari mu ntambara tukiba mu gihugu. Abari hanze babitaga inyangarwanda, hari nabo mu by'ukuri barwanaga bashaka gusubira mu gihugu kubera ko bari bagikunze. Natwe rero dukunze igihugu cyacu, ntabwo turi inyangarwanda. Twifuza ko icyo gihugu, icyo kibazo cy'impunzi cyakemuka, ababishoboye bakaba basubira mu gihugu cyabo, abandi bumva hanze habashimishije cyangwa se bahafite imirimo cyangwa se bafite izindi mpamvu zituma bahaguma bakaba bahaguma, ariko icyo kibazo cy'impunzi kikaba cyava mu nzira. Ubwo rero mvuze byinshi wari umpaye umwanya kugira ngo wenda mvuge ibindeba, wenda mbwira abatwumva ubundi we, ndagira ngo bumve ko ubundi we ubu ngubu ari umunyarwanda wifuza ko ikibazo cy'abanyarwanda kibabuza gutaha mu gihugu cyabo cyakemuka, kandi wenda bishobotse kigakemuka mu mahoro, kuko twese twaba tubifitemo inyungu. Ndagushimiye Jean Paul Musende. Urakoze cyane Bwana Jean Baptiste Nkuringoma. Ndagira rero ngo tuganire ku ngingo twateguye uyu munsi. Twateguye ingingo ivuga ngo uruhare rw'itangazamakuru mu kubaka cyangwa gusenya igihugu. Ariko mbere yuko tujya ku ngingo nyamukuru, Bwana Jean Baptiste, nagiraga ngo nkubaze akabazo gateye gatya: ese itangazamakuru ni umwuga woroshye ku buryo wakorwa na buri muntu wese? Itangazamakuru ni umwuga, ntabwo ari umwuga woroshye, ariko ntabwo ari umwuga uheza, abantu bose barikora, kuko mbere y'uko habaho itangazamakuru rya gihanga, burya itangazamakuru ryahozeho, kuko nta kindi itangazamakuru bisobanura, ni ukubwira abantu amakuru. Abantu bose aho bava bakagera baba bakeneye kumenya igishya cyabaye. Iyo uturutse ahandi hantu uvuye ku musozi wundi ukajya ku musozi runaka ugiye gusura nka bene wanyu, burya iyo babwira ko imvura irimo kugwa,
ko wenda hari ikibazo cyabaye habaye nk'urubura rukangiza imyaka, cyangwa se ko ibi n'ibi byabaye ko habonetse umuntu umupfumu w'igihangange uvuga ibintu bikaba, ibyo byose aba ari amakuru ugira, kandi ibyo bisanzweho muri sosiyete. Igihe cyose habaho itangazamakuru. Icyagiye kiba uko amajyambere agenda aboneka, ni uko hagiye haboneka uburyo bwo gukora itangazamakuru, noneho wenda ukandika nk'ikinyamakuru ukagikwiza ahantu hose bakagisoma, cyangwa se ukagira noneho n'iradiyo, ya makuru wavugaga ari umunwa gusa ukoresha abantu bakabyumva, abandi wenda bakava aho ngaho nabo bakagenda bakabivuga ahandi, noneho ukaba wabivuga kuri radiyo ikabikwiza hose, cyangwa se noneho ukaba dukoresha nk'ubu ikoranabuhanga nka YouTube. Ubu ngubu dushobora gukora ikiganiro tutanarebana, utari hafi yanjye n'iki, kikagera ku isi yose. Abantu bafite smartphone bafite ubushobozi bwo gukurikira YouTube bakamenya ibyo twavuze. Ibyo niko amajyambere agenda atuma ibintu birushaho koroha. Ariko rero itangazamakuru ni ikintu ubundi gisanzwe cya sosiyete cy'abantu. Ni uko gusa icyo ngubu wenda navuga twungutse ni uko dushobora no kongeraho ikoranabuhanga. Kenzi niba unyemereye nagira ngo nkongereho ikintu kimeze nk'urwenya batanze mu minsi yashize. Ndabikwemereye rwose. Bavuze ko kubera korona na gahunda ya guma mu rugo, ngo ingagi zamanutse harya muri za Kinigi, zabonye nta bantu baza, ubundi abantu bazaga buri munsi kuzireba bagafotora bagasubirayo, zageze aho zibona nta bantu baza, abandi zo zimanuka zijya kureba ibyabaye. Urumva ni kwerekana ko rwose n'inyamaswa n'iki byose zishobora gukenera kumenya amakuru. Ibyo bintu by'uko bavuga ko ingagi zamanutse zikajya kureba ibyabaye, numva rwose ari ibintu bishoboka, kubera ko nazo aho ziba mu ntuza yazo, mu environnement yazo, zabonye ari ikintu cyahindutse gikomeye, zikenera kuza kureba icyo ari cyo. Ibyo rero byose ni mu rwego nk'aho byakwiswe itangazamakuru, wenda kuri urwo rwego rworoheje. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Twihuse rero mu kiganiro cyacu, mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 u Rwanda rwaguye mu kangaratete, ndetse uwavuga ko rwasenyutse ndibwira ko ataba akabije. Ni ukuvuga ngo icyo gihe abantu benshi barapfuye, kandi bapfa batazize urw'ikirago, bapfa bishwe na bagenzi babo. Amajyambere y'igihugu, iterambere rirasenyuka, ndetse ubumwe bw'abanyarwanda burasenyukira. Mu by'ukuri ibi ngibi wenda sindi bukubaze ngo mbese wemera jenoside yakorewe abatutsi, kuko nzi ko uyemera ko yabayeho, nzi ko yakugizeho n'ingaruka. Nta nubwo ndi bukubaze ngo mbese wemera ubwicanyi bwakozwe n'ingabo zahoze ari za FPR Inkotanyi, kuko nzi yuko ibyo ngibyo wanabyanditse mu gitabo cyawe cyitwa Inkundura. Ahubwo ndi bukubaze ngo ibi bintu byose, aya makuba yagwiririye u Rwanda muri 1994, itangazamakuru ryayagizemo uruhe ruhare? Ni ikibazo gikomeye cyane ko itangazamakuru ryagize uruhare mu mateka yose yagiye aba, yaba amateka meza, yaba nyine n'ayo makuba yabaye. Ndagira ngo wenda twahera ku ntambara itangira. Ngira ngo uzi ko aribwo havutse ibinyamakuru byinshi cyane. Ubundi mbere y'intambara hari ibinyamakuru bikeya, hari radiyo Rwanda, mva ariyo yavugaga amakuru akagera ku bantu benshi cyane.
ariko hakaba n'imvaho ikinyamakuru cyandikwaga na leta nacyo, hakaba na kinyamateka ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika nacyo cyakwirakwizaga amakuru, hakaba n'utundi tunyamakuru dukeya nka za Hobe cyangwa Cooperateur umunyamuryango ikintu cyandikwaga na Trafipro yageza kugera hagarara, hari n'ibindi binyamakuru bikeya nka Dialogue nka Diapason, utwo tunyamakuru umuntu avuga ko twabonekaga ariko atari kenshi. Hanyuma rero intambara ibaye habonetse ibinyamakuru byinshi, muri byo harimo bose byaje bifite. Ubwo muri make uravuga intambara yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 10/19. Yego, intambara yatangiye mu itariki ya mbere z'ukwa 10/19 yatumye havuka ibinyamakuru byinshi, ndetse mbere y'uko ivuka intambara itangira hari ibinyamakuru byabaye nk'ibiyitegura, kuko habanje kuvuka ikinyamakuru cyitwa Kanguka bigaragara ko witwa Valens Kaje guhakwa waje kujya mu Nkotanyi avuye mu Rwanda, yari umuntu umunyemari cyane, yarashyigikiye ikinyamakuru Kanguka. Noneho umwe mu bandikaga muri Kanguka aza kuyivamo ashinga Kangura, ariwe Ngeze Hassan. Ubwo ni imbere gato rwose y'uko intambara itangira, ndetse ibyo binyamakuru byombi byasaga naho bivuga ibibazo byari bigiye gutangira kwigaragaza cyane intambara imaze gutangira. Ubwo rero intambara nayo imaze gutangira neza, havutse ibindi binyamakuru, nubwo navugaga nk'imbaga yavutse icyo gihe, ariko havutse ibindi byinshi cyane, byitwa Rwanda Rushya, byitwa Isibo, byitwa n'amazina menshi cyane, le Tribun du Peuple, le Flambeau, ntabwo amazina nayavuga ngo yarangiza, le Partisan, Nyabarongo, Rukokoma, ubwo ni amazina arimo kuza, ni byinshi ntabwo wazabirangiza, n'ibinyamakuru byinshi. Ibyo binyamakuru rero bimwe byakoreshwaga nyine mu buryo bw'intambara, abayirwanaga bavuga bati kugira ngo dushobore kurwana intambara tugomba kumobiriza igice cy'abanyarwanda iki n'iki kugira ngo dushobore kuyirwana. Nk'ubwo Kangura yavuga ko ari ikinyamakuru kirengera inyungu z'abahutu. Ni ikinyamakuru mu by'ukuri cyageragezaga kubwira abahutu kwishyira hamwe bakanga abatutsi, bakabarwanya, bakabagira bate. Nibwo mwumva cyasohoye ngo amategeko 10 y'abahutu basabaga muri ayo mategeko 10 bavuga ko abahutu bagomba kwitwara gutya, bagomba kwanga abatutsi, bagomba gukora ibi n'ibi. Ibintu byo bavugaga muri ayo mategeko byose byabaga ari ibintu by'urwango kandi banga abatutsi. Urumva, ku ruhande rero rw'abatutsi nabo hari abagerageje kwandika ibinyamakuru nabo birengera, bavuga ibyo bibazo birimo kuba ingorane barimo kugira, kubera ko habaye ibintu byo gufata ngo ibyitso mu gihugu, bagerageza kwirengera, kuvuga amakuru yabyo no gukora nabo propagande y'uruhande rwateraga rwa FPR, ubona ko narwo rwakoreshaga ibyo binyamakuru kugira ngo ushobore kubwira abanyarwanda ibitekerezo byabo. Hanyuma kandi nabo baje no gushinga, nabo bashinze radiyo yitwa Muhabura. Ntabwo ngenda ndamenya iyo radiyo yanakoreraga, ariko abuya hari ababizi, nuko wenda ntabikurikiranye cyane, ariko hari ababizi bazi ibyo ari byo. N'ikibazo ngewe ntakunze kubaza, kuko nyine intambara yagenze uko yagenze, bafata igihugu, ubwo nyuma twabonye Kigali
byo kumenya aho bakoreraga byageze gusa naho atari ikibazo gikomeye. Ubwo rero nyine wambaza buti ese intambara yagize uruhe ruhare, nibyo ngibyo nakubwiraga, ibibazo byari muri sosiyete bitewe n'intambara, byo kwangana, byo gufata ibyitso, ndetse havutse n'amashyaka menshi, byo gushaka gushinga amashyaka, byo guteranya, byo guharabikana, ibyo bibazo byose byari muri sosiyete byagaragazwaga n'itangazamakuru n'ibyo binyamakuru binyuranye, urumva. Ubwo rero na nyuma ndetse bimaze gushyuha cyane hanashinzwe RTLM, kuko RTLM yashinzwe nyuma y'icyumweru kimwe hamaze gusinywa amasezerano ya Arusha, urumva, mu kwezi kwa munani muri 1993 hamaze gusinywa amasezerano ya Arusha, nibwo hashinzwe RTLM, nayo izana ingufu nyinshi cyane, kuko ibyo binyamakuru byavugaga byabaga bifite ingufu nkeya, ko byagiraga ingorane yo gukwirakwizwa mu gihugu, kubera wenda ingorane zisanzwe za kugira ngo ubone ukuntu ugeze ikinyamakuru hirya no hino mu gihugu uturutse i Kigali, byabaga ari ingorane. Ariko noneho RTLM yo yari radiyo y'amakuru nk'ibyo Kangura yandikaga, noneho ikabikwiza ku buryo bworoheje, bikura mu Rwanda hose, kandi nabyo biza biri muri wa murongo w'ikinyamakuru cyitwa Kangura, ngo byahagurutsaga abahutu kurwanya umwanzi umwe ariwe umututsi, urumva. Ndumva wenda nahinyura ahangaha uwo ari we wese yakumva ko ibinyamakuru icyo gihe mbega byari muri iyo kontekste y'ibibazo byariho by'intambara, ibibazo byavugaga byari ibibazo by'intambara, n'uruhare rw'ibinyamakuru muri icyo gihe byari nyine intambara, kuko intambara ntabwo mbere na mbere ari intuzara amasasu, akenshi intambara ni mu mitwe y'abantu bahanganye. Abantu rero babanje guhangana muri ibyo binyamakuru, ibitutsi, amagambo mabi cyane, ibintu bijyana ku rwango, ibyo byose byaciye mu itangazamakuru, ku buryo rero byabaye muri 1994 bisa naho nyine bikomoka, byabanje gutegurwa ku buryo buhagije n'ibyo tangazamakuru. Kandi noneho muri 1994 hagati muri jenoside, ibinyamakuru byose hafi byacecetse, byabujijwe gukora, hasigara noneho RTLM yonyine, isigara rwose ifite urubuga yonyine na Muhabura ku rundi ruhande, aribyo byonyine byakoraga, n'ibyo nyine byavugaga, uretse nyine none amaradiyo mpuzamahanga yageza kuvuga amakuru y'ayo mahano yarimo kuba. Naho ku ruhande rw'u Rwanda ibinyamakuru byariho bisigaye byari bibiri, byari RTLM na radiyo Muhabura. Aho ngaho niba nabyumvise neza, watubwiye itangazamakuru ku ruhande rwa leta cyangwa se ku ruhande rwa FPR yarwanaga na leta y'u Rwanda, ariko twibukiranye ko hariho n'andi mashyaka yari ari mu gihugu nka za MDR, PL, PSD, PDC n'andi yari ahari menshi. Iyo ntabwo mu by'ukuri nta bitangazamakuru yari afite ku buryo nabyo byabashaga kugira wenda ibyo byahungabanyaho abaturage, cyangwa se byatambutse inyigisho zitari nziza zishobora guhungabanya igihugu. Ibinyamakuru by'amashyaka byariho, duhereye kuri MRND yagiraga ibinyamakuru byayo, agiraga nk'icyitwa Umurwanashyaka, ariko ibyinshi byari by'abantu ku giti cyabo bo ku ruhande rwa MRND cyangwa CDR, bavugaga bashyigikira MRND na CDR ko byari umurongo umwe w'ibitekerezo. Ubwo navuga ku ruhande rwa MRND. Ku ruhande rwa MDR naho hari ikinyamakuru cyitwaga Urumuri rwa Demokarasi, ngira ngo ntibyibuka,
cyitwaga urumuri rwa demokarasi, ariko ku bwanjye ntabwo cyasohokaga kenshi. Niyo cyasohokaga ndumva ntabwo nibuka ibintu byinshi byanditswe mu rumuri rwa demokarasi. Ariko ku ruhande rwa MDR hari ibinyamakuru byinshi byigenga bishyigikiye MDR, nkavuga nk'Isibo nkavuze za Rukokoma. Byari ibinyamakuru biri ku ruhande rwa MDR cyangwa nka Rumesaje y'intumwa cya Mutsinzi Edouard, bari ku ruhande rwa MDR ariko abigenga. Hari ntuza wenda muri PSD naho hari ikinyamakuru, nta kinyamakuru nzi cya PSD ubwayo, ariko ku ruhande rw'abashyigikiye PSD hari Rusoreil, hari ikinyamakuru cyitwa Rusoreil bashyandikaga bari abantu bo muri PSD bashyigikiye PSD. Wenda ubwo navuga ko ari aho ngaho wenda umuntu yagarukira. No kuri CDR nayivuze yari hafi cyane ya NRND, naho hari ibinyamakuru byo mu murongo wa CDR cyane nabyo byariho. Numva ariko nguko nabivuga ibyo binyamakuru rero byose nabyo nyine nk'uko navugaga no kuri icyo kibazo cyo guhangana, cyo guharabikana, cyo gushaka nyine kubohoza, ibyo bitaga ngo kubohoza, cyo gushaka gufata akarere kanaka cyangwa gufata abantu aba n'aba. Byose byari muri urwo ruhanga bihanganye bigize. Bwana Jean Baptiste Nkuringoma, ndagushimiye cyane, ariko ndagira ngo nkubaze mu by'ukuri nk'umuntu wabaye umunyamakuru kandi ukanaba na minisitiri w'itangazamakuru, niba nakumvishe neza dukurikije situation igihugu cyari kirimo y'intambara, ushyize nko kwijanisha wavuga ko ibi binyamakuru byagize uruhare rungana iki mu gushyushya imitwe y'abaturage kugira ngo bitugeze kuri ariya mahano yose? Ni ikibazo kitoroshye, ntabwo navuga ko ari byo byagize uruhare. Nabyo byagize uruhare, ariko kugira ngo tugere muri ariya mahano, icya mbere ni intambara. Twabanje kugira intambara y'abantu bavuye i Bugande baje ari ubwoko bumwe. Urumva icyo gihe ubwacyo kuza ari ubwoko bumwe ni ikibazo, kuko n'abandi mu by'ukuri bayakiriye nabo bumva ari ubwoko bwabo butewe. Urumva ibyo ngibyo mbere yuko tuvuga ngo itangazamakuru ugomba kubanza kureba ikibazo cyavutse kimeze gite. Noneho rero haba n'imirwano uburyo yagenze. Buriya hari umuntu witwa Ruzibiza, Abdul Ruzibiza, yanditse igitabo, wenda abantu batangiye kukibagirwa, ariko yanditse igitabo gikomeye asobanura yuko uburyo imirwano yagenze, uburyo FPR yicaga abaturage bishobora kuba byaragize uruhare cyane mu gutuma abantu barushaho kwanga. Nibwo yasobanuraga za tekinike z'ubwicanyi, by'akandoyi, ibindi bintu byinshi yavuze, narabyanditse mu gitabo asobanura uburyo byagize uruhare. Ibyo ni ibikorwa byabaye, ntabwo ari itangazamakuru naryo byagize uruhare rwabyo, ariko ibyo bikorwa nibyo byagize uruhare rukomeye. Hanyuma reka tugere nko ku masezerano ya Arusha. Mu masezerano ya Arusha babaga buri wese uruhande rugerageza nko kwikururira uburyo rugira imyanya myinshi, uburyo rugera gute. Ariko Bwana Jean Baptiste, unyihanganire wenda nubwo byakwitwa kuguca mu ijambo, ariko mbere yuko tugera ku masezerano, urumva FPR yarateye, ariko ikigaragara cyangwa se cy'abanyarwanda benshi bakwibuka nuko kuva yinjiye ku butaka bw'u Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwa 10 umutekano wabo mu bwoko bw'abatutsi wahise uhungabana. Kandi abakurikiranira hafi cyangwa se uko ngerageza kubyumva, numva bavuga ko ku munsi wa mbere n'uwa kabiri FPR yari itaratangira kwica abaturage b'abasivile.
natwe niko wenda tubibona mbega ariko ntabwo n'ubundi no ku munsi wa mbere n'uwa kabiri ntabwo abatutsi umutekano wabo wahungabanye. habanje kuba iminsi yo gushidikanya yo gukenera n'amabwiriza, habanje mbega kugira ngo ibintu bibe, habanje rya joro ry'uwa kane rishyirwa gatanu Ukwakira bakavuga ko Kigali yari igiye gufatwa. Njyewe nkeka ko ibyabaye muri iryo joro ari ikinamico yari rigamije kugira ngo abaturage bakangarane, noneho haboneke n'uburyo bwo gufata ibyitso. Gufata ibyitso byari uburyo bwo kwereka abatutsi ko ari ingwate, bereka FPR ko nikomeza gushaka gufata igihugu abatutsi bari kugira akaga. Urumva, ibyo byose byabaye ni ibyemezo bisa n'aho ari politiki, byari bigamije nyine gutuma haba umwuka umeze gutyo. Ibyo rero nibyo byatumye mu gihugu hafite abatutsi bagira ingorane cyane. Ntabwo isasu rya Kagitumba ariyo ryatumye abatutsi bagira ibibazo. Urumva, ndetse hari n'aho nko muri za Kibirira aho bagerageje rwose gutangira ubwicanyi, ariko bikagaragara ko ari abantu, ari ibintu bitateguwe ku buryo bunonosoye bishobora kuba byakomeza ku buryo nyine byahagaritswe n'ababigizemo uruhare, bamwe bagahanwa, wese bakavanwaho bakagira bate. Nkeka ko ubwo hari hatangiye kuvuka mu buryo bwa politiki abatekereza yuko igisubizo cyo guhagarika inkotanyi gishobora guturuka mu guhohotera abatutsi. Urumva, nagira ngo wenda nongere bivuge muri makeya, ni uko intambara itangiye ntabwo abatutsi bahise batangira kwicwa uwo munsi, kubera ko Kagitumba abantu inkotanyi zateye. Habanje kuba iminsi mikeya abantu bibaza ibyo ari byo, batangira biriya byo kurasa mu ijoro ry'uwa kane rishyirwa wa gatanu Ukwakira muri Kigali. Byabaye twari tutaragira ibibazo bikomeye ko nari i Kigali, twari tutaragira ibibazo bikomeye, twari tukijya ku kazi buracya ibyo bintu byose birahagarara byo kujya ku kazi. Hatangira couvre-feu yatangiye kubera nyine iby'iryo joro n'inkurikizi zakurikiyeho zo gufata ibyitso. Urumva, wenda reka tujye cyane ku kibazo cy'itangazamakuru, ariko mbere y'uko tugikomerezaho hari aho wari ugeze ushaka kuvuga ku masezerano ya Arusha, ndagira ngo wenda bari gukomereza. Ndarimo gusubiza ikibazo wambajije, uvuga uti buriya itangazamakuru ryagize uruhe ruhare ugiye kujanisha, byagize uruhare mu marorerwa yabaye. Narimo gushaka gusobanurira ko hari ibikorwa byariho mbere y'uko itangazamakuru rivuga, hari ibikorwa byabaga biriho. Nibwo nakubwiye nyine igitero cy'inkotanyi zikaza ari ubwoko bumwe buturutse Uganda mu gihugu, bagatangira gusa naho bakora za reaction. Urumva, kuri iyo ntambara twavuze biriya by'amasezerano ya Arusha, ukuntu nayo yarateye. Navuze Ruzibizi ibyo yanditse mu mirwano, kwica abantu kugira gute. Navuze amasezerano ya Arusha nayo yamaze umwaka burya bahangana barwanira ubutegetsi bw'igisirikare babwike, nayo ntaragera ku gikomeye cyane cy'uko nyuma y'ayo masezerano ya Arusha umukuru w'igihugu yishwe. Urumva, ibyo byose wambaje uko zijanisha, igikomeye cyane ni ibyo ngibyo, ibyo bikorwa byabaye nko kurasa umukuru w'igihugu na chef d'état-major, perezida w'Uburundi, ndetse na mbere gatoya bari banyuza i Burundi hari harishwe perezida w'Uburundi Ndadaye. Urumva, ibyo bikorwa byose nibyo bifite uruhare runini cyane. Umuntu yavuga ko bifite uruhare rwa 80%,
n'ibyabaye mu gihugu itangazamakuru niba rifite uruhare rwabyo rwagira wenda nka 15% kuko noneho hari wenda n'abandi bagize uruhare rwa 5%. urumva Jean Baptiste ikintu nashatse kuvuga haba ku rugamba aho inkotanyi zari ziteye zije ari ubwoko bumwe kandi kuba zari zije ari ubwoko bumwe ni ikintu cyumvikana ko nibo benshi bari mu buhungiro ariko noneho kuba baraje barwana kuba imishyikirano uko yari irimo igenda kuba indege ya perezida yaraje kuraswa ibyo ngibyo byose ni ibintu byaberaga ahantu abaturage batagera ahubwo icyo nshaka kuvuga no kubazaho ni uburyo ibinyamakuru biri mu gihugu byatangaga iyo message ku baturage bayumva. Bon uravuga uti je bintu abaturage ntabwo aribo bibwiye ko intambara yabaye uravuga uti icyo gikorwa urimo kuvuga ko inkotanyi zateye nuko hari itangazamakuru wenda byakivuze ibyo ngibyo ntuzane wenda umuntu yarasobanura ariko mbere na mbere hari icyo gikorwa itangazamakuru byo niyo ryavuga rwose ari neutre ni ukuvuga ritabogamye na busa rikavuga gusa ko intambara yabaye ko byagenze gutya ubivuze ku buryo neutre bushoboka nta ruhande ubogamiyemo ubwabyo ibyo bikorwa ni ikibazo kugira ngo hagaragare ko intambara yabaye abantu bumve ko abatutsi bahunze 59 bagarutse abantu byahungabanyije bavuga bati nibi baje gufata ibinibi baje wenda bamwe bari bafite n'amasambu y'abatutsi bahunze batangira kwibaza ibibazo ibinibi rero ibyo ni ibikorwa ubwabyo bishobora guteza ingorane hanyuma nyine navuze biriya by'uko imirwano yagenze ko abantu bicaye kuko abantu bari nko mu karere k'intambara ari intambara yaberaga nibo babonaga ubwicanyi bwa FPR kuturusha twebwe abanyamakuru ahubwo hari n'igihe twebwe batujyanaga hari igihe na DF yize tukoranya abanyamakuru ikatujyana ahantu habaye nk'amarorerwa ndibuka bimwe byabaye batujyanye Ngarama batujyana n'ahandi hantu batwereka ahantu FPR yabaga yishe abantu cyane noneho twanahagera twebwe tukajya impaka tuvuga buriya ni cyerekana ko FPR yarikoze ko wenda atari ingabo z'u Rwanda zarikoze urumva twebwe tukumva twagiye n'impaka twagira ariko abaturage bo babaga barahunze FPR kugeza igihe bahunga bakagera kuri hafi miliyoni barahunze bakagera hariya za Nyacyonga zahe barya ntabwo ari itangazamakuru ryatumaga bahunga barya n'abaturage bahungaga FPR noneho itangazamakuru ryo rigakora rireba abo baturage bikaba ari ikindi kibazo kugira ngo ngaho bumve neza ko ni c'est très important ku buryo nta bintu byo gushyushya umutwe byagiye bizamo wenda ngo ayo maradiyo cyangwa ibyo binyamakuru byandika bishyiremo amagambo y'umunyu yo gushyushya inkuru ku buryo bishobora gutuma abaturage barushaho kugira uburakari. Ibyo rero byarabaye ibinyamakuru byagize uruhare byagiye bishyushya nakubwiye nti kageze Hasani n'ikangura bigishaga abantu amategeko 10 y'abahutu bavuga ko nta muntu ugomba kurongora umututsikazi ko nta muntu ugomba gukora na feri n'umututsi ko nta ibintu nk'ibyo byose bandika runaka nguriya dore n'umututsi bandika ibyo byose bifite uruhare nabyo bifite uruhare ariko haba hari ikintu principal cyabaye kirimo gutuma ibyo ngibyo biba kuko nabo bangeze Hasani ntabwo ngo intambara itaraba zuzakangura iyo ntambara itaraba ntabwo babagaho ndavuga nakubwiye ko nubwo ntuzakangura yatangiye mbere y'intambara ariko yabayeho kubera ko hari intambara irimo gutegura urumva kangura nuko hari intambara irimo gutegura donc icyo kibazo cy'intambara ubwacyo ibi kandi ndabishimangira kugira ngo abantu bumve ko iyo tuvuga abantu bavuga bati intambara hariya mu Rwanda bavuga ikibazo nk'ibyo natangiyeho
ikiganiro tuvuga gukemura ikibazo cy'impunzi hariho abantu bumva cyane cyane bari mu butegetsi bumva ko nta ntambara yabaye ngo babihatirwe n'imirwano n'ubwicanyi bwinshi burimo kuba n'amaraso menshi arimo kumeneka bumva ko atari ngombwa kwemera nko kuba bashyikira n'abaturage n'abanyapolitiki cyangwa n'izo mpunzi zahunze kugira ngo zitahe ku neza ngiye numva ni ngombwa ko bantu ibyo babyumva ko ubwacyo bwari intambara ni ikintu ubwacyo gifite uruhare runini cyane mu marorerwa yabaye mu gihugu. Hanyuma rero itangazamakuru ni uburyo bwo kuvuga iyo ntambara. Itangazamakuru ryabaye rikaba basoza ntambara nk'uko bagize mfite ni uburyo bwo kuvuga iyo ntambara bwajemo nyine amagambo bwajemo ibintu by'ubugome bwajemo ibyo byose twavuze. Hanyuma rero 94 irageze nyine indege y'umukuru w'igihugu iraraswa ndetse apfana n'abari bayirimo bose ariko kandi hasigara ibinyamakuru bibiri gusa tunyamakuru twose tundi warondoye turazima hasigara ibinyamakuru bibiri watubwiye RTM ndetse na Radio Rwanda. Icyo gihe byari bimeze gute ku ruhande rw'itangazamakuru bwana Jean Baptiste Nkuringoma? Uruhande rw'itangazamakuru twese twagumye mu rugo abenshi barapfuye hari abanyamakuru benshi bishwe nk'abanyamakuru bo ku ruhande rwari rwasaga n'urushyigikiye FPR n'abatutsi cyangwa se abatarabatutsi ariko bashyigikiye muri urwo ruhande abo barishwe. N'ubu tuvuga kugira ngo ubone abakiriho rwose ni bake cyane n'abo benshi barishwe urumva. Hanyuma natwe njyewe ntabwo ndumva ikinyamakuru nakoreraga ntabwo cyari ku ruhande rwa FPR cyangwa ku ruhande rwa leta. Twumvaga twebwe turi ku ruhande rw'ukuri wo gushaka kurengera ikiremwamuntu ariko natwe twagize ibibazo bikomeye. Umwe mu banyamakuru bacu yarishwe yari umututsi abandi badukoreraga ariko wenda badufasha nk'uwitwa Seruvumba nawe yarishwe. Abaturage badufashaga mu cyaro bamwe na bamwe barishwe. Ubwo navuga nko ku ruhande rwacu. Ahandi mu bindi binyamakuru wenda nko kuri navuze ntuzayiteremo na ntuzayenda byatwese kuko na Radio Rwanda yakomeje gukora wenda twabikosora na Radio Rwanda yakomeje gukora ariko nayo abanyamakuru benshi bahishwe kuko muri Radio Rwanda ntabwo bose batekerezaga kimwe. Hariho abari bashyigikiye cyane leta yariho, hariho abari ku ruhande rwa ishyaka nka CDR, hari n'abandi bari muri opposition. Bamwe rero barishwe bamwe basiga ubwoko bwabo gusa abandi baziza ibitekerezo bagiye bavuga. Ku ruhande rw'itangazamakuru navuga ko uko byagenze. Mbega twamaze amezi 3 ya minsi 100 bavuga nta kinyamakuru na kimwe gishobora gusohoka. Abanyamakuru bamwe bicwa abandi bagerageza guhunga abandi baraheze mu mazu. Abakora wenda ari Radio Rwanda nabo bakeya kuko benshi barahunze abandi baricwa abandi bagira bate hakora radio RTM ariko nayo yakoraga context toroshye uziko nayo bayirashe bayohereje igisasu ngira ngo hari umunyamakuru witwa Noheli Hitimana cyaciye akaguru ariko bakomeza ibigambo bavugaga biteye ubwoba barakomeza kurinda leta ifatwa barakomeza barinda bajya muri Kongo sinzi igihe bahagarikiye ariko do mu gihugu cyafashwe bari bakivuga.
Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, wenda mbere yuko dukomeza nagira ngo nkubaze nk'umuntu wabaye umunyamakuru kandi igihe kitari gitoya, ndifuza kukubaza ko wanyujijemo ijisho muri ibyo binyamakuru byose ukareba uko abo banyamakuru bakoraga kuri ibyo binyamakuru, wakwemeza ko mu by'ukuri itangazamakuru ryari ririho mbere ya 1994 ryari itangazamakuru ry'umwuga? Oya, hari ibibazo ahubwo nabyo twatangiyeho ndi minisitiri w'itangazamakuru, twahise tugerageza kureba ibibazo byariho. Hari abanyamakuru benshi babyukaga akavuga ati ngiye kuba umunyamakuru, ngiye gushinga ikinyamakuru, akabikora agatangira wenda atuka uwo yanga, cyangwa se atuka umukuru w'igihugu, cyangwa se atuka abo mu ishyaka runaka, undi agakomerezaho. Hakaba bamushyigikira babikunze ku ruhande bumva bashaka ibyo ngibyo, ariko nyine ntabwo byari itangazamakuru ry'umwuga. Abanyamakuru bakeya bize, hari abanyamakuru bakeya bize, kandi ntibazakubeshye ntugire ngo abo bize nibo bakoze byiza, kubera ko RTL niyo yagiraga, urebye ukurikije umubare w'abanyamakuru yagiraga hafi 90% bari barize cyane. Urumva Ntagahigi Gaspard wari redacteur en chef w'icyo kinyamakuru yarize itangazamakuru, arisanze mu itangazamakuru, yigiye muri Congo Kinshasa. Hari akantano bari barize itangazamakuru, baranarikoze igihe kirekire. Abantu Hitimana bari barize itangazamakuru, bararikoze. Nzi ko ndumva yarakoze nka stage mu Faransa, barabakozi kuri Radio Rwanda, baboherezaga muri za stage bakiga bakagira ubumenyi buhagije bwo gukora amakuru. Urebye abo banyamakuru bari bajijutse, bakoze amarorerwa, nibo bakoze amarorerwa. Ariko ngarutse ku cyo warubajije niba ari itangazamakuru ry'umwuga, muri rusange navuga ko bya binyamakuru byinshi twavuze hafi nka 95% babaga rwose ari ibintu bya pigapiga, nta tangazamakuru bazi, ariko nyine bazi kuvuga ibyo bashoboye, ku buryo nyine ayo makuru ahantu yageraga ku bantu bagaca ibintu, ariko barayavuze. Ntabwo rero navuga ko nubwo batari bagize, ntabwo navuga ko batakoraga ako kazi, bagakoraga nabi, bakagira ibibazo batera, ariko baragakoraga, ariko umuntu abivuze mu mvugo nziza, ntabwo bagakoraga kinyamwuga. 1994 jenoside irahagaze, hanyuma hajyaho guverinema yiswe iy'ubumwe. Iyo guverinema wayibayemo nka ministre ushinzwe itangazamakuru, ariko ntiwayimazemo igihe kinini. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, mu gihe gitoya wamaze muri iyi ministeri, umusanzu w'itangazamakuru cyangwa se uruhare rw'itangazamakuru muri icyo gihe gitoya rwabaye uruhe mu kubaka u Rwanda? Navuga ko intambara yarangiye, mu by'ukuri ibintu byinshi byaradogereye, ziriya za Radio Rwanda ntabwo yumvikanaga neza, ibintu by'iminara byinshi byabanje ko bisa naho tugombye kubisubiza mu kongera gukora. Twagiye gushaka inkunga ndibuka ko baduteye inkunga icyo gihe kugira ngo radio yongere isubiranye, ari Abadage. Nagiye mu Budage, tubabwira ikibazo, ndetse bakizi, hari amasezerano yarasanzweho mbere y'intambara, twiga uburyo bwo kuyasubukura, baradufasha cyane Abadage. Hanyuma twasabye inkunga za UNESCO ziradufasha, imiryango myinshi mpuzamahanga baradufashije. Badufashaga iki? Badufashaga guhugura abanyamakuru, twababwiraga ibibazo dufite by'uko muri kuri ibyo byatangazamakuru ryacu nk'uko bivuga ritari ry'umwuga,
ibyo bibazo by'amarorerwa yabaye mu gihugu byagizemo uruhare akenshi kuko abanyamakuru batari banahugurutse batari bazi itangazamakuru. Dutangira mbega imishinga yo kubahugura, nyuma ndetse havutse n'ishuri ry'itangazamakuru. Ibyo ni ibintu byanatangiye nyuma narahavuye ariko twarabitangiye. Dutangira ibintu bijyana no kurengera umwuga w'itangazamakuru, hagizweho ibintu bita maison de la presse. Ibyo ni ibintu hari imishinga natangiye, abandi barayikomeza. Njya numva iyo babivuga mba numva ari byiza rwose byarakomeje. Mbega ku buryo itangazamakuru umwaka narimazemo sinavuga ngo nagize ku byo nashakaga, kubera ko hari ibyananiye. Nifuzaga ko byahabwa uburenganzira bwo kwisanzura, kuko twifuzaga kugira intambara ya 1994 yabaye. Twifuza hari abantu bifuza kugira amaradiyo yigenga, imishinga y'amaradiyo yigenga. Icyo gihe twifuje ko amaradiyo yakwemererwa gukora. Icyo gihe ntibyakunze. Muri leta hari abavugaga yuko igihe kitaragera, ko tukirimo bakibuka ibyo RTRM yakoze, cyokora ntibabeshyaga, ariko hari n'ubushake bwo kudindiza itangazamakuru, kuko bangaga ko mu by'ukuri abantu bisanzura, kuko kwisanzura bigira uruhare mu gutuma haba demokarasi mu gihugu, mu gutuma ibintu bihinduka, abantu bicane ntibagende ku bintu by'inzangano. Icyo gihe ntabwo babishakaga. Leta yari igifite intego, nako n'ubu baracyayifite, yo kubaka igitugu. Bashaka kubaka igitugu. Icyo gihe ntabwo bashobora kwemera ko abantu bafite ibitekerezo bitari ibyabo bisanzura, bakagira ibinyamakuru, bakagira. Icyo gihe niyo mpamvu banze amaradiyo menshi. Nyuma ubu barayemeye, ariko mu by'ukuri bari bazi ko amaradiyo abemereye azaza agakora mu murongo bashaka. Niyo mpamvu n'ubu ujya kumva ukumva nk'umunyamakuru umwe wibeshye akarenga uwo murongo, cyane cyane abo ngabo bakorera kuri za YouTube batanakeneye izindi mpushya special. Ubu ngubu babamerera nabi, kumva barafunze, bagize bate. Mbega ubwo njye navuye mu gihugu igitekerezo cyo ko haboneka amaradiyo yigenga kitaremerwa. Icyo gihe byatumye nka za BBC zishinga umurongo wo gukora amakuru y'ikinyarwanda, mbega bagakora porogaramu y'ikinyarwanda, kuko babonaga mu Rwanda batemera radiyo zigenga. Icyo gihe BBC yashinze gahuzamiryango, hanyuma ndetse na Voix de l'Amérique nayo irabikora, nayo porogaramu y'ikinyarwanda. Hari na radiyo mpunzi Kongo yitwaga Gatashya. Icyo gihe yashatse kugaruka mu gihugu barayangira, noneho bajya bakorera muri Tanzania. Nibo bakurikiranye ziriya manza za Arusha, batumye tuzikurikirana neza. Mbega ni ukuvuga ko ibyo banze mu Rwanda ukundi abantu bagiye babigerageza hanze. Urumva wenda navuga ngo ntabwo byagenze neza muri rusange. Hari ibyo twagerageje, hari ibyo batwangiye muri rusange. Muri uwo mwaka mwavuze byabaye numva nagenda aho. Urakoze cyane. Uragira uti hari ibyo twagerageje kubaka, kandi mu by'ukuri bisa n'ibikunze. Ugatanga ingero mu kuba amaradiyo menshi na za shene za televiziyo nyinshi zaraje kugira ngo zikemererwa, ariko nanone ukagira uti uwibeshya akava mu murongo leta yifuza ahita agira ibibazo, ashobora kwicwa, ashobora gufungwa, ashobora kurigiswa. Ibyo byose niko bibona. Ariko nanone nkakubaza ngo ushingiye kuri rwa rufatiro mwari mwubatse muri 1994 nyuma mukaza kuvamo mukagenda, hanyuma amaradiyo n'amateleviziyo bikemererwa, ariko ubu byose bikaba bikorera mu murongo umwe w'icyo leta yifuza. Mu by'ukuri ubu umuntu yavuga yuko
umusaruro wifuzwaga wagezweho se? Oyada umusaruro rega umusaruro w'itangazamakuru sinashaka itangazamakuru gusa nashaka ubwisanzure nashaka ko abanyarwanda bisanzura burya itangazamakuru ni kimwe mu bimenyetso by'ubwo bwisanzure cyangwa se mu bikoresho by'ubwisanzure ubwisanzure rero njye nashakaga ntabwo bwagerwaho nta n'agace kabwo navuga kageze ku 10% ntabwo kagezweho abantu bagerageza kuvuga ntibariya barafinda bagerageza bakavuga ibibazo byabaye leta yatangira gusenyera abaturage bagahagarara bagasizora bakagira bate uko byamugendekeye bamujyanye indera bavuga ari umusazi abandi bagerageza ni nka Bitwara Ingabire aravuga akagerageza ariko ingorane agira babibona uko bigenda uko bimugendekera buri munsi abafatanya nawe abagira bate uziko babica ntabwo basiba kubica urumva cyangwa nkuriya mugabo Aimable Karasira umuntu wari umwarimu muri kaminuza ariko abona mu gihugu itangazamakuru ryadindiye abantu batavuga badatinyuka kuvuga ukuri bakavuga ati ngewe ngiye gushinga muza shene yanjye ya YouTube hanyuma mvuge ukuri bakabivuga barimo baravuga ko muri universite aho yakoraga yabonye ibarwa isa naho itegura kumwirukana urumva ndetse na ministre wa ministre wo muri guverinoma yanditse asaba ko bamwirukana urumva witwa Bamporiki urumva bongo ibyo ngibyo rero ndabivuga kugira ngo mubwire yuko ubwisanzure budahari mu Rwanda nta bwisanzure buhari ni ikintu barwanya cyane ntuzitangazamakuru nashakaga nibyo gufasha bwa bwisanzure ubu hari itangazamakuru bijya mu murongo umwe gusa na leta ridashobora kwisanzura ariko buriya sinshaka kuvuga ko abanyamakuru bari hariya benshi ni frustré burya bifuzaga nabo kuvuga amakuru bifuzaga kuvuga cya gihe Kizito Mihigo yicwa bifuzaga kuba babyandika bifuzaga kuba bavuga agahinda bibateye ko bari abasore ntabwo bose bashyigikiye igitugu n'ubwicanyi bwa FPR ni abantu nabo baba bafite agahinda uvuga ubwisanzure nashakaga itangazamakuru nashakaga ni ituma haba ubwisanzure mu cyuho ubwo rero njya mbona dushimije kuri icyo kibazo. Urakoze cyane bwana Nkuringoma Jean Baptiste. Banyarwandakazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba tubibutse ko turi mu kiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro twateguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera amahano akorwa mu gihugu cyacu kuko inshuro nyinshi twisanga tutagishoboye kugira icyo tubihinduraho kandi bikazagira ingaruka ku bana bacu abuzukuru ndetse n'ubuvivi. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, hari igihe ikinyamakuru gishobora kuba ari icya leta cyangwa se kitari icya leta hakaba ariko nanone ubwo usanga gicamo inkuru zibiba urwangano zibiba amacakubiri kandi ntibigire icyo ubona bihungabanyijeho cyangwa se ngo inzego z'ubuyobozi zibikurikirane. Bene aya makosa akorwa mu binyamakuru ubusanzwe iyo igihe cyo kuyabazwa kigeze abazwa abande nk'umuntu wabaye minisitiri w'itangazamakuru? Amakosa yo gutangazamakuru abazwa abagize uruhare bose. Ni ukuvuga abanditse amakuru abayobozi babo niba aho bacapye ibyo binyamakuru abo bose barabibazwa. Babita responsabilité en chaîne ni ukuvuga ushobora kujya uvuga uti reka buriya runaka abanyamakuru ba RTM barapfuye ariko hakaba hari wenda umwe mu bayobozi ba RTM uhari arabibazwa. Ibyo byaha by'itangazamakuru bibazwa bishobora no kugera ahandi aho bakora n'amategeko bishobora no kugera babuze n'uwo babaza bwa nyuma bashobora no kubaza n'ucuruza icyo kinyamakuru urumva
bakamubaza ati kuki mwo gucuruza ikinyamakuru wenda bamuhana bavuga ngo wacyanditse ariko bakamubwira kugikura muri ntuza kugicuruza. Urumva ni ukugira ngo ibi ndabishimangira kugira ngo abantu bumve yuko icyaha cy'itangazamakuru atari icyaha gusa cy'umuntu umwe. ubu ngubu ibyo ndimo kuvuga ari yewe ngomba kubibazwa, ariko ntabwo ari ngewe ni wowe urimo kumpa ijambo, kandi nawe urampa ijambo ntabwo ufite ingufu wowe zo gufata ibintu ndimo kuvuga ngo uzagende byumvikane mu Rwanda. hari ntuzahari abaguha urubuga rwo kugeza aho hose uvuga ko nabo bashobora kubibazwa. Urumva icyaha cy'itangazamakuru ntabwo ari icyaha cy'umuntu wese, ntabwo ari icyaha cy'umuntu umwe. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, ishyaka rya RPF Inkotanyi mu gihe ryari ku rugamba nk'uko wabitubwiye ryari rifite radiyo yitwa Muhabura. Mu by'ukuri iyo radiyo Muhabura kuva nyuma ya 1994 ntiyongeye kumvikana ukundi, kandi iyo ugerageje gushaka ibiganiro byose yaba yarashitambukije wenda kugira ngo urebe uruhare rwayo muri ibyo bintu byose, nta kiganiro na kimwe ubona. Ariko kandi nyuma ya 1994 RPF yashyizeho ibinyamakuru, yemerera n'ibindi binyamakuru bikorera abantu benshi bavuga ko bikorera mu kwaha kwayo, ndetse n'ibindi utamenya aho bihagaze. Ibyo binyamakuru harimo ibinyamakuru bibiba inzangano, byandika inkuru zicamo abantu ibice. Mu by'ukuri ibi bintu ni ikibazo cy'abanyarwanda bakagombye guhagurukira, kuko nkuko twabonye ko abambere ya 1994 ndavuga abanyamakuru babikoze uko bishakiye, bibagiraho ingaruka. Ariko kandi hari na rubanda y'abaturage yabirebereye iricecekera. Kuba ibi binyamakuru bikandika inkuru zigaragara ko zibiba inzangano zicamo ibice abanyarwanda, ariko abanyarwanda bakabireba bagahitamo kwicecekera, usanga bizagira izihe ngaruka ku gihugu cy'u Rwanda? nk'ibyo twavuze mbere, iyo kosa ribaye rikagira ingaruka runaka rikazongera rigasubirwamo, riba rishobora kongera kugira izo ngaruka. za ngaruka za mbere zishobora kongera kuba cyangwa ndetse zikiyongera. Urumva nk'uko bivuga mu Rwanda hari itangazamakuru ubona ko ribiba inzangano, ariko nagira ngo wenda nongere usindagire yuko burya atari itangazamakuru mbere na mbere, ari politike mu Rwanda y'inzangano, yo kubiba inzangano. aho hari politike leta iriho ivuga ko ko habaye jenoside yakorewe Abatutsi, nayo kongeraho gusa. Uzi ko icyo kintu abantu bakirwanyije kuvuga bati byabaye tubireba, ntabwo Abatutsi gusa bishwe muri aya mahano, abandi bavuga bati no tugomba gushyiraho kuvuga yuko habaye jenoside yakorewe Abatutsi gusa, hanyuma tugashyiraho igihe cyo tukibuka Abatutsi bonyine gusa, hanyuma tugashyiraho ikigega cyo gufasha abana b'Abatutsi mu mashuri cyangwa gufasha abapfakazi, icyo kigega kigafasha Abatutsi gusa. Urumva iyo ni politike FPR igenderaho hashize imyaka 26. Urumva ingaruka zayo ni uko abaturage bashaka ko itangazamakuru ko babona wenda byababeshaho, bagenda muri uwo murongo kugira ngo babeho, bakore itangazamakuru kandi babeho. Urumva hari buriya ni politike mbi ya FPR yo kuryanisha abanyarwanda. Mu Rwanda hari politike iryanisha abanyarwanda. Ariko Jean Baptiste wihangane si ukuguca mu ijambo, urumva
tumaze kubona abantu babigizemo ingaruka kandi turi ku kibazo cy'itangazamakuru. Wavuze abanyamakuru nka ba Hitimana Noheli, abitwa ba Habimana Kantano, ba Bemeriki Valerie, hari ndetse n'umugabo wari ufite ubwene gihugu bw'Ububirigi bitaga George Roujon. Abo bose ni abantu bahanwe cyangwa se babigiriramo ibibazo bitewe n'uburyo bakoze umwuga wabo w'itangazamakuru. Niba aba banyamakuru b'uyu munsi badashobora kwigira kuri icyo kintu ngo barebe ingaruka zabaye kuri bagenzi babo, wavuga gute ko ari leta ibibatsindagiramo? Kuko ibyo ari byo byose hari responsabilité y'umuntu nk'umunyamakuru kandi wabyigiye, wakagombye kubokora kinyamwuga. Iyo birenzeho ntabwo mu gihe cyo kuburana uzitwaza ngo ni leta bintegetse, byanze bikunze uzahanwa. Kuki aba banyamakuru bo nta nyigisho cyangwa ntacyo bakura ku mateka yabayeho muri biriya bihe? Ndakumva ibyo uvuga, ndabyemera by'uko abanyamakuru nabo batagomba kuba rukurikira ibije wa mugani wa Aimable Karasira, ko abanyamakuru ahubwo ujya kubona ukabona n'umuntu warimo kugerageza nka kuriya twavugaga barafinda cyangwa bakarasira cyangwa nka Ingabire, ukabona babarwanya bari inyuma bamereye nabi ari abanyamakuru, urumva? Kandi aho ngabo icyo barwanira wenda kugira ngo habe ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ngewe rero icyo uvuga yuko babaza nyine amaherezo igihe nikigera bazakurikiranwa bakanirwa bakwiye nk'uko n'ahandi byabagendekeye, bashyirwe mu manza, bashyirwe mu ki. Ibyo ngibyo ni ibintu byumvikana, ariko ngewe nashatse gutsindagira yuko umuntu yicaye akavuga ngo ikibazo cyo mu Rwanda ni abanyamakuru, wenda yaba akirebye igice gitoya, kuko iki kibazo mu Rwanda ni politiki. Ni ukuvuga politiki ni iki? Politiki ni umuntu uba ufite ingufu, uba umunyapolitiki ufite ingufu, ufite abasirikare bagera ku 100,000, ufite kontrole y'igihugu cyose, ugera kuri buri musozi, ufite maneko nyinshi ku buryo ikibaye cyose mu gihugu ararakimenye. Rero ibyo nibyo mubwira, nibyo twagombye kureba mbere na mbere. Byensere ko ubutumwa bw'itangazamakuru kandi igitekerezo cyawe ndacyumva, wagira ngo n'abanyamakuru tubabwire ko ibyo bintu bakora bigira ingaruka kandi zishobora kuzabageraho. Ariko ngewe nyine natsindagiye yuko igikomeye cyane tugomba kubanza kureba ari ikibitera, ari politiki ihari yo kuba inzangano mu Banyarwanda. Wenda birasa naho turi kugenda twegereza umusozo w'ikiganiro cyacu, ariko ndagira ngo nkubaze, birashoboka ko waba warunyujije amaso mu binyamakuru byo mu Rwanda, cyane cyane navuga nk'ikinyamakuru Igihe cyangwa se Rushyashya, bakunze kwandika inkuru bigaragara ko zibiba urwango, zicamo ibice Abanyarwanda. Uribuka mu minsi yashize ubwo iki kinyamakuru cyibasiraga Madame Ingabire Victoire, bavuga ko nyine ngo ari umuntu udafite aho ataniye na virusi ya Ebola. Ibyo ngibyo byaravuzwe mu kinyamakuru Igihe, ndetse bigashimangirwa n'uwita umushakashatsi Tom Ndahiro, ngira ngo ubu mu minsi nanone itambutse bari bibasiye abasore bo muri Jambo ASBL. Mu by'ukuri ukareba ugasanga ibintu babarega ni ibintu bisa n'ibishingiye ku rwango cyangwa se politike ababyeyi babo baba barabayemo mu gihe cyashize. Ugasanga umuntu wo kugira ngo avuge ikosa umuntu yakoze, ahubwo aravuga ko umwana akomoka ku babyeyi babayeho mu gihe cya Parmehutu, cyangwa se yabaye muri politike ya Repubulika ya mbere n'iya kabiri. Ugasanga mbega ibyo nibyo byaha babaregaho kugira ngo bavuge bati dore icyaha cyanyu ni iki, tunakibageregera mu nkiko. Ugasanga baravuga baturiya ni mwene runaka wabaye muri MDR, uriya ni mwene runaka wabaye muri MRND. Abantu nta kindi mwamutegerezaho, buriya yonse amashereka y'urwango, ibintu nk'ibyo. Ubu muri iyi minsi ikinyamakuru n'ubundi Igihe cyongeye kwibasira umukobwa witwa Laure Nkundakozera,
Uwase bavuga ko uyu nguyu ngo atakagombye kujya muri komisiyo yashyizweho n'igihugu cy'Ububiligi iziga ku ruhare ubukoroni bwagize mu karere k'ibiyaga bigari, no kuvuga u Rwanda, Kongo n'u Burundi. Ariko mu kumurwanya ko yajya muri iyo komisiyo, nta kindi kintu urebye bamurega muri icyo kinyamakuru. Baravuga bati icya mbere ni mwene Nkundakozera, ngira ngo niba ari Anastase cyangwa Satanazi simbyibuka neza, bakavuga bati ni umukobwa wa Agnes Mukarugomwa, bati ndetse ubu yonse amashereka yuzuye urwango, amashereka arimo ingengabitekerezo ya jenoside. Bwana Nkuringoma, mu magambo nk'aya yo kubiba inzangano biciye mu itangazamakuru, utekereza ko ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bishoboka mu itangazamakuru nk'iri ngiri? Oya, ntabwo bishoboka. Igitangazamakuru ni byo kurwanya ubumwe n'ubwiyunge, nibyo nyine gushyigikira politike ya leta iriho yo kurwanya ubumwe n'ubwiyunge. Bwana Nkuringoma, hafi yawe hari akantu karimo gusakuza, waba uri kukumva wowe? Sinzi niba nagiye kure yako. Hari umurimo bakoraga hano hafi. Gutyo ni sawa. Narimo kuvuga yuko iryo tangazamakuru nyine riri muri wa murongo wa politiki iriho yo kuryanisha abanyarwanda. Ibyo ni ibintu bigaragara, ni byiza ko twabitsindagiye muri iki kiganiro. Byonyine twihuse ntitwavuze nko kuri Kizito Mihigo ngo tubitsindagire. Burya kwica Kizito Mihigo wavugaga ibintu byo kunga abanyarwanda, wavugaga ibintu byo kwibuka bya buri wese, wavugaga ko umuntu ari nk'undi, umuntu wavuga kubabarirana kugira gute, bose ubwabyo ni ikimenyetso cy'iyo leta uko iteye. Hanyuma rero abanyamakuru bariya nyamukuru twakoraga by'igihe cyangwa se ababiri inyuma nka kuriya wavugaga Tom Ndahiro, ni politike ya leta ya Kigali uko iteye muri iki gihe, kandi imaze imyaka 26 gukora gutyo yo kubiba inzangano, kandi bakabikora bavuga ko ari leta y'ubumwe. Ni nacyo kiteye agahinda, nuko bica bavuga ngo leta y'ubumwe, ariko bazi neza ko mu by'ukuri icyo bakora ari ukurwanya ubwo bumwe. Hanyuma rero wari uvuze wase, nanjye narabisomye. Biriya bamaze igihe babikora kuri ntuza kuri muryango witwa Jambo ASBL. Jambo ASBL ngewe nakurikiranye ibyayo. Buriya baricara bakavuga ko bo muri leta y'i Kigali ivuga ko ari abantu ngo bakomoka ku babyeyi bakoze jenoside, cyangwa bafite ingengabitekerezo ya jenoside. Ariko ndakubwiza ukuri, ngewe nakurikiye Jambo ASBL, ni abantu banyuranye b'urubyiruko cyane cyane, narebye bari no mu moko yose y'abanyarwanda. Urumva harimo Abahutu, harimo Abatutsi, sinzi niba harimo Umutwa, ariko abo bantu barimo. Ku buryo ntuza icyo babonye i Kigali cyo kugira ngo wenda bayisebye baca intege abari muri urwo rubyiruko, baca intege ibikorwa byabo, ari ukureba ibintu by'ububwa bashyira ku babyeyi. Urumva bakavuga ngo runaka ngo ni mwene Anastase Nkundakozera ngo wakoze amahano mu Rwanda. Urumva hari n'aho nasomye bavuga ko afungiye Arusha, nuko uruza ko TPR yamukati. Urumva ntabwo ari byo. Anastase Nkundakozera nta TPR yigeze imukatira. Atuye nta kintu abaye, njye ndamuzi twaraniganye. Aho rero niho nashaka kukwereka uruhare rw'itangazamakuru, kuko urumva leta y'u Rwanda yo irabizi neza ko adafunze, ko ahari, ariko bakabwira abanyamakuru batibwira abaturage, kuko icyo kinyamakuru kiba kiri busomwe n'abanyarwanda, cyanditse mu Kinyarwanda. Bakabwira umunyamakuru bati bwira abaturage ko yanakatiwe afunzwe.
uwo munyamakuru akabyemera, ntabwo wumva ko uwo munyamakuru mu by'ukuri aba ataye inzira yagombaga kunyuramo? Ibyo nibyo reka uvuga ntabwo byakana, ibyo ni akaga nagira ngo nsobanure wenda kuba basomye iyo ntuza bakavuga ngo Anastase Nkundakozera bakagira ngo afunze mu bakoze jenoside. Ntabwo ari byo, nta kibazo afite. Wenda n'umwenda mu bandi benshi bavuga ngo gacaca zarabakatiye, ariko ibintu bya gacaca nabyo nagira ngo ubwire ko abantu bari hanze bose iyo leta ishatse ishaka uburyo yerekana ko bamukatiye. Niyo haba nta rwanda rwabaye, ngewe nzi abantu bahimbiye imanza zitabaye, bakandika agapapuro gato kavuga ngo uyu n'uyu yaciriye urubanza, bagashaka abantu basinya bavuga ngo nibo ngo ni inyangamugayo zaciriye urubanza, ariko nta rubanza rwanabaye. Ibyo bintu bya gacaca bazi neza ko bikora mu Rwanda gusa. Ntabwo waba warakatiwe na gacaca ngo ujyane n'urwo rubanza mu mahanga uvuge ngo dore ngo uyu muntu ngo yakoze jenoside, nta gaciro babiha. Ariko bwana Jean Baptiste ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo babiha agaciro, kuko byibuze bahera kuri icyo ngicyo leta yabigaragaje. Biramutse ari byo koko uwo muntu yaraciriwe imanza na gacaca, byibuze leta yarega uwo muntu muri icyo gihugu arimo, ariko bakanerekana byibuze n'uko urwo rubanza rwagenze. Ibyo ngibyo byaba byarigeze bibaho kuri Anastase Nkundakozera? Ntabyo. Niba baranamureze ntaho yize aregwa ngo ajye kuburana mu rukiko inaha, ubwo nuko basanze nta bimenyetso bafite. Kuko kugira ngo abantu bakurege bakujyane mu nkiko, uzi ko hariho abo bagiye bajyana mu nkiko bakanabakatira bakagira bate, nuko baba ari dosiye. Rero byo mu Rwanda bavuga ngo gacaca ngo yagize gute, ndakeka ko nta gaciro bifite inaha ngaha. Wenda nabo muza mu buryo bwa diplomasi baba bagerageza gukora ku buryo ibyo bintu wenda bihabwa agaciro bigira bite, ariko ngewe nzi neza ko kugeza ubu ngubu iyo biba byarahawe agaciro, iyo imanza za gacaca ziba zarahawe agaciro, hari abantu benshi bajya kuba bafunze hano, urumva, kubera ko biroroshye mu Rwanda. Gacaca byari ibintu by'urugomo, byari ibintu bashobora kujya gutya bagahimbira umuntu bakavuga bati runaka se aracyariho, tuyiyanzuye turayishaka, wishe n'iki, bagashaka abantu bakora ntugakoreshe ya gacaca, urumva. Izo ka zo kubeshyira abantu zabayemo, ariko hari n'abandi ibyaha byagiye bihama kandi bitari byaramenyekanye, bwana Nkuringoma. Yego, reka simpakana iyo umuntu avuze ko gacaca wenda yabaye umugongo yagize gute, ntabwo bivuga ko gacaca burya ntabwo yapfuye ubusa 100%. Hari imanza za gacaca zifite abo zashinje ibintu by'ukuri bakanahanwa bakwiye guhanwa. Hari n'abantu bashoboye gufungurwa, hari n'abantu bashoboye kuva muri za gereza bagira bate kubera izo gacaca. Ariko rero muri rusange, ndavuga muri rusange, umuntu areba azi neza ko gacaca cya mbere n'urubanza abantu batanajijutse mu by'amategeko bacaga. Muri gacaca nta muntu ashobora kugira avoka, urumva, ntabwo ushobora kujyana y'avoka ngo asobanure icyaha ibyo bakurega yerekane ko atari byo, kandi ibyo bintu bifite agaciro gakomeye cyane n'ahangaha mu Burayi, urumva. Uburenganzira bwo kwiregura ni ikintu gikomeye. Kurega nibyo, ariko no kwiregura bifite agaciro kabyo. Ibyo rero muri gacaca bazi ko bitabaye. Ntabwo ari ikintu cyo kuyisebya, kuko n'abakoze gacaca bazi ko nta bavoka bagombaga kujya muri izo manza, urumva. Ntabo ikindi wenda tutanabitinzeho nuko urebye abasaga naho bakoze ibyaha bya jenoside koko bishe abantu, barababwiye bati nimubyemera turabagabanyiriza ibihano tubafungure, noneho bo bavamo, ahubwo
gacaca nanone ifunga umubare munini w'abantu babeshyewe, icyo nacyo cyabayeho, ariko noneho ubwo atari cyo twagendereye cyane, keretse niba hari ijambo ushaka kugikomereza, ariko numvaga twakomeza wenda tukareba ese umuntu ashobora konka ingengabitekerezo ya jenoside gute mu mashereka Bwana Nkuringoma? ntabwo ari byo, ni ugusebanya, ni ugutukana, ni ukugira gutya. none se ari ibyo ngibyo abantu twese tuba dufite ibyaha bikomeye, n'abareba bari ku butegetsi bafite abo bakomokaho nabo bafite ibyo bashinjwa. none se iyo tuvuga ko Kagame akomoka kuri ntuza kuri Kanjogera ari mwene wabo, kandi amateka tuzi ya Kanjogera ko yari ubwicanyi buteye ubwoba, ubwo nawe twavuga ko afite nuza mu mashereka y'ababyeyi be, nuza imico mibi. urumva ntabwo twagenza. mu Rwanda habayeho ubwo rukomeye cyane kuva kera, ariko abari ubu ngubu ntabwo twabaryoza ibyo ababyeyi bakoze cyangwa ibyo abandi bakoze. ikindi rero nabiriye byo kuvuga ndakingiye byo kuri jambo, aho kuvuga ngo runaka ngo akomoka kuri runaka, ntibagende barege uwo bakeka ko afite icyaha, kuko abenshi baracyariho babyeyi babo baracyari babashinje, bazane abantuza abatangabuhamya bavuga ibyaha bakoze, kuko sosiyete za hano zikimanza mu buryo bw'ubutabera, barebe niba bifite agaciro, noneho abantu ugomba guhanwa hanwe. ariko rero kuvuga ko umwana wese ari umwana wa runaka ngo nta jambo agomba kugira mu gihugu, hari n'abashaka nko kwiyamamaza, bakavuga uti ngewe ndashaka kwiyamamaza kuba depite, ubishoboye wenda ushobora no kuba watorwa, abantu bagacinya bakavuga buriya ni mwene runaka ngo nyamara mwitonde, ngo bafite ingengabitekerezo yonse mu mashereka y'abana. ese Bwana Nkuringoma, wenda unyihanganire cyane, mfite utubazo twinshi two kukubaza. ubu nka Anastase Nkundakozera ndetse na Agnes Mukarugomwa baba banditsweho ibintu nka biriya, mu by'ukuri wenda nkamwe mwabaye muri politiki igihe kinini, ntaho bashobora kurega ikinyamakuru nka kiriya kiba cyavuze ibyo bintu kandi bigaragara ko ari ibinyoma? none se hari urugero rwabaye vuba aha ngaha, Jambo yareze muri leta y'inaha ngaha, irega abayiharabitse, bavuga ibyo ngibyo nyine, donc batanga ikirego. ngubu icyo kirego cyatangiye cyashyizwe mbega mu bitabo by'ingingo zirimo gukurikiranwa n'ubutegetsi bw'inaha ngaha n'ubutabera bw'inaha ngaha muri iki gihugu, ku buryo hari abantu bazabazwa, bazakurikiranwa. wenda bamwe bari kure, bari nko mu Rwanda, ntabwo nzi ukuntu bazabageraho. nkeka ko hari uburyo wenda ubwo bateganya bwo kugira ngo nabo bazitare ubutabera, ariko nkeka ko abo ba Mukarugomwa Agnes na Anastase bashobora wenda nabo guca mu buryo bw'ubutabera, bakaba batanga ibirego byo guharabikwa. ni icyaha hano gihanwa, ni icyaha gihanwa cyane. kandi igitangaje ni uko wenda ingingo y'uko wenda iriya komisiyo bashyizemo role wase, ubundi bashoboraga nabo n'uburenganzira bw'ikinyamakuru igihe cyangwa n'undi wese bwo kuba yabyibazaho, akavuga ati ariko uriya niwe bamuhisemo bati, kuko icyo ngicyo buri wese ashobora kukibazaho, ni uburenganzira. wenda abamuhisemo bafite impamvu tazi, wenda bashobora nko kunenga bakavuga bati imyaka ye ni mikeya, ntazi amateka y'ubukoloni, ntibari kubura utundi tuntu bavugaho, ariko biriya bindi bigaragara ko ari urwango rukomeye. ariko kuvuga ngo bafite ingengabitekerezo ari ikibazo gikomeye cyane. bari byo uriya mwana se ko nabonye ubu bafite nk'imyaka 28, ni ukuvuga ko muri za jenoside byabaye afite imyaka 2 njya urumva.
kugira ngo rwose umugere icyo jenoside ari umwana w'umujyambere, umwana w'umwavokate, na avokate, ugashaka kumuzirika muri ayo mafuti yabaye, ni ikibazo kire cyane, ni ikibazo gikomeye rwose. Dusoza Jean Baptiste Nkuringoma, aba banyamakuru bateye batya bakora batya wabatandukanye ute na za RTLM cyangwa se n'ibindi binyamakuru byose byagize uruhare mu isenyuka ry'u Rwanda? Navuga ko nabo bari mu mafuti, singiye kugereranya ngo mvuge ngo nicyo kimwe cyangwa se ngo bari hafi yabo. Njye navuga gusa ko bari mu mafuti, ibyo bintu byagiriye igihugu cyacu ahantu hari, ko bagomba kubyirinda, ko kandi nabo umusanzu wabo ukenewe kugira ngo igihugu cyubakwe. Urwo rubuga rwawe uti biza tubireba, n'abo banyamakuru barabireba bafitemo uruhare, bamenye ko ibyabaye bikagira ingaruka zikomeye ku gihugu, nabo ngubu barimo kubisubiramo. Numva icyo navuga ku icyo kibazo cyane. Urakoze cyane Bwana Nkuringoma Jean Baptiste. Nakubajije ibibazo byinshi, ariko birashoboka ko hari icyo nawe waba wibaza cyangwa se hari ijambo wumva utavuze, naguha umwanya ukarivuga ukaribwira abaduteze amatwi Bwana Nkuringoma. Urumva twamugari twavuze byinshi, twavuze nyine itangazamakuru uruhare rwabyo, tuvuga natsindagiye uruhare rw'amateka, ibikorwa nyabyo byabaye, wenda itangazamakuru bikaba ryo bivuga, ahubwo rikabivuga wenda byongeramo izindi ngorane. Nagira ngo wenda nsindagire yuko ibyo tuvuga bibera imbere mu gihugu, yaba ari abanyamakuru babiba inzangano, ko tutagarukira kuri abo bonyine, kuko no hanze mu mpunzi, mu bandi banyarwanda bashobora kugira gutya, nabo bakaba bakwibeshya, bakagwa muri uwo mutego wo kwanganisha abanyarwanda cyane rwose. Njya nsoma mu biganiro cyangwa se mu binyamakuru bica nk'uku kuri YouTube, ukabona nk'umuntu araje asobanura ko wenda amarorerwa yose yabaye mu gihugu kuva muri za 59 ari ubwoko bumwe bwayakoze, ko ari ubwoko bumwe buba bufite uruhare rwayo, ko abandi baba barengana. Njya mbisoma kandi nkabisoma bimwe mu bantu banajijutse, banahunze, bagize bate, ukumva kandi nyamara iyo witegereje amateka y'igihugu ukayasesengura ukagira bite, ubona ko ibibazo bitari ku ruhande rumwe, habaye amakosa, yego ku mpande zose habaye amakosa. Ni igihe cyo kujya umuntu atekereza akavuga ati ese ngewe nimvuga gutya ibintu nkashyira ku ruhande rumwe gusa, sindebe kuko ubundi uko mu rusyo akoma n'ingasire, urumva uko mu rusyo akoma n'ingasire. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, n'ubundi mu kiganiro cyacu twagerageje kuvuga rwose tudaca ku ruhande, ariko niba hari ingero uzi wazitanga kugira ngo nabo biyumve banamenye ko bari muri abo ngabo, tubwira Bwana Nkuringoma. Ubu keretse ushaka umwanya tukazabiganiraho ingero n'ibara n'ibi, nabo muri aka kanya tumaze isaha tuganira, ntabwo ubu bifite aka kanya, ariko tuzashaka akanya kwereka ingero. Rero rwose ntabwo, kuko tubitangiye byaba ari ibintu bisaba gusobanura, bigafata umwanya munini tudafite. Ubu abantu barananiwe, bamaze kutwumva, bagize bate, kandi iyo ni suje ikomeye, kuko njyewe nifuza ko tutareba gusa abo mu Rwanda bari mu bintu nyine byo kuba inzangano, kubera ko no hanze birashoboka, no hanze bashobora kubikora. Ni byiza rero ko tujya tureba ku mpande zose, tukabyerekana ko
hari benshi ku ruhande rwiza babifuza ko bigenda neza bagira bate, ariko iyo umwe aje agafata ijambo nko kuri YouTube n'undi kuntu barakunda bikagera ku bantu akabiha inzangano, ashobora gutuma igihugu gikomeza uwo murongo w'inzangano, kandi ibyo turashaka kugerageza kurwanya. Urakoze cyane Nkuringoma Jean Baptiste. Banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ariko tubibutse ko umunyarwanda yagize ati nta mutwaro uvuna nk'umutwaro w'urwango n'ishyari. Ibibazo byinshi twagiye tugira mu gihugu cy'u Rwanda usanga hanini bishingiye ku rwango n'ishyari, bikaza kurangira kandi abo bafite urwango muri bo, bafite ishyari muri bo, bibagizeho ingaruka, nubwo bitabura kugira ingaruka ku gihugu cyacu. Tubabwire rero ngo munyarwandakazi aho uri hose, amagana ishyari, amagana urwango, amagana amacakubiri, nta kindi urebyeho, utitaye kuyakora cyangwa kuyakorerwa. Shuti mwarimu duteze amatwi, dusoze tubabwira ngo mutange ibitekerezo byanyu ku biganiro tubagezaho, mutwandikire kuri email yacu mporanepo@gmail.com, mujye ku rubuga rwacu rwa YouTube mutange ibitekerezo kugira ngo tubibagereze ku banyarwanda. Reka rero dusabe Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, tubibutse ko ari nararibonye muri politike y'u Rwanda, akaba yarakoze umwuga w'itangazamakuru igihe kinini cyane mbere ya 1994, ndetse aba na ministre w'itangazamakuru nyuma ya 1994. Reka tumusabe, kubera ko twabanye nawe umwanya munini, tumuha umwanya wo kubasezeraho. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, umwanya n'uwawe. Mwakoze cyane Jean Pomsen Mpamusanga. Ndagushimira rwose, nongeye gushimira urubuga washyizeho ngo biza tubireba tukicecekera. Ngiye kongeraho ko nyamara ingaruka bitugiraho twese zitugera, urumva ni ikibazo rero bwose ubwo ni uburyo wabonye wo kugira ngo nawe utange umusanzu. Ndabigushimiye cyane. Natangiye mvuga ko tumaze kuba miliyoni mu buhungiro, tukaba dukwiye gushaka uburyo icyo kibazo cy'ubuhungiro kigakemuka neza mu mahoro bishobotse. Ndavuga bishobotse ko ntabwo amahoro aterwa n'umuntu umwe gusa, aterwa n'impande zombi. Turifuza yuko no mu Rwanda ibyo bintu babizirikana, bakazirikana yuko hari ikibazo kiri aho ngaho barimo kurebera, kandi gishobora kuzagira ingaruka nyinshi. Yaba nashoboraga kubwira abanyamakuru bose bari mu Rwanda bakumva ko ikibazo gikomeye, nkaba nabwira abanyamadini, nkaba nabwira sosiyete sivile yose, nkaba nakwibutsa leta bihariya yagiyeho igizwe hanini n'abantu baturutse mu buhungiro, bazi ubwo buhungiro buryana. Ndifuza ko ibyo bintu babitekerezaho, bagatangira gufata ingamba zatuma ibyo bintu bishoboka, abantu bagakemura ibibazo mu mahoro, icyo kibazo kikarangira. Kandi dukubwira ko twese twabigiramo inyungu, twese nk'abanyarwanda. Sinangomba ko abo banyarwanda bose bataha bagira bate, benshi bafite ibyo bibatunze aho bari, ariko kugira igihugu cyawe ni ikintu cyiza, ni ikintu gikomeye, ni ikintu dukomeyeho. Ndagira ngo rwose aricyo nsorezaho. Ndagushimiye Jean Pomsen. Urakoze cyane Jean Baptiste. Tunagusaba kandi ko n'ubutaha nitukwitabaza mu biganiro byacu uzatwemerera ukatuba hafi. Shuti mwarimu duteze amatwi rero, twari mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Ngiye wakibagezagaho ni Jean Pomsen Mpora Musanga. Naho ubutaha mugire umugoroba mwiza.